Banyarwanda, Banyarwandakazi, mwiriweho. Banyarwanda, Abasilamu, Abasilamukazi, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndaje ngo twongere tuganire. Igihe cyari gishize kingana n'icyumweru hafi n'igice tutaganira, ariko nagarutse. Mbese umva ndahari pe. Mitsutsu, ikibazo cy'amatsiko uzanye iki? Yego, bo ibintu nzanye ni byinshi, nzanye n'amatsiko kugira ngo nongere mbasuhuze. Buriya ni ibintu byiza kugira ngo nongere mbasuhuze, bongere bambone. Mitsutsu, cyangwa uzanye amagara sha? Uzanye amagara. Buriya n'amagara ajya ubugari erega. Byose biraryoha. Byose biraryoha, buriya byose ushobora kuyarisha ubugari nabyo bikamirika nta ribi. Mitsutsu, ikintu ugarukanye ni igiki ubu tuvugana none? Ikintu ngarukanye, mbese ngarutse kubasuhuza. Ibisubizo mwari mwabajije ibinyamakuru bavuga ngo mbese kuki ayikura wenyine, ngo nagiye hehe? Ariko ndahari pe, ndahari, ntaho nagiye, ndahari. Nubwo yarimo gukora wenyine, ariko njyewe hari utundi turimo nari mpugiyemo, ariko ndahari, ndahari. Mitsutsu, hari abantu bamvugishije muri comment, barambaza ati: "Ese Mitsutsu byagenze gute?" Abandi barambaza ati: "Ese Mitsutsu yarapfuye? Ese yarapfuye tubimenye?" Ubundi ni igiki kubuza gukora? Oya, nta kimbuza, kuko ya imirimo nari mpugiyemo, ariko umva muri iyi minsi ndahugutse pe, ndahari, turi kumwe. Mitsutsu, ntukajye umbeshya. Oya, ntabwo nkubesha wallahi. Mitsutsu, none ikibazo se, hari ikibazo umuntu yambajije muri comment. Yego. Arambaza ati: "Ubundi ni ukubera iki utagikina comedy? Ese byagenze gute kugira ngo uyihagarike? Mwabuze abakinnyi cyangwa nabo mugifite?" Okay, turimo turikusanya kugira ngo dushake twongere dukore itsinda rigari, kugira ngo twongere tubashimishe tu. Mbese Mitsutsu, Yego. ni igiki wabwira Abanyarwanda ku buryo bajoininga Gilbert? Okay, ubwo ibyo nababwira cyo, nibongere basubire kuri Gilbert TV, bongere baturebe ibiganiro bishyushye, mbese umva buri munsi kuri live, bongere badukurikire 5 kuri 5, bongere badukurikire nk'uko badukurikiraga mbere. Mitsutsu, hari abantu benshi cyane bagiye bambaza ati: "Ese byagenze gute? Kuki utagikina comedy?" Impamvu ntayikina ni uko abo twari kuyikina ntabwo, ni uko basa n'abadukwepyeho, ariko muri iyi minsi tugiye kugaruka twongere dukine, nta kibazo. Mitsutsu, none kubajoininga bisaba iki kugira ngo umuntu abe yaza kuri channel yanyu? Kuba yaza kuri channel yacu, badukurikiye buri munsi kuri Gilbert TV, abari mu Bugande, abari muri Congo, abari Tanzania, abari mu bihugu bitandukanye, Afurika y'Epfo, abari muri za Amerika, mu Bwongereza, hose nibadukurikire, turahari, turahari ku bwabo. Kandi badahari natwe ntabwo twakwicara kuri kamera ngo tuvuge, cyangwa se kuri mikoro ngo tuvuge. Nibongere badukurikire. Mitsutsu, ngagira ikintu ubwira Abanyarwanda. Ikintu nabwira Abanyarwanda, ndabakunda cyane pe, ndabakunda, ndabakunda, ndabakunda cyane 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 cyane, kuko Ese Mitsutsu, urimo urategura iki? Ese ni igiki uri gutegura Abanyarwanda muri iki gihe? Icyo ndategura muri iki gihe ni ibiganiro bishyushye, amakuru, amacomedy, na kuza nkora live buri munsi, bakaza badukurikira buri munsi, bakaza batureba imbone nkubone nk'uko badukurikiraga. Ntibacike intege, turahari tu. Ese Mitsutsu, iri sezerano uhaye Abanyarwanda uzaryubahiriza? Isezerano rihaye ni nk'itegeko, nzaryubahiriza, kuko kubera n'ababosi banjye bahuriye reka batankuriye ngo kugira ngo mbabeshe bankubita, ntabwo kandi numva yaba ari byiza mbabeshe. Mitsutsu, none ngagira ikintu ukorera Abanyarwanda kugira ngo baze kuvuga ngo Mitsutsu nubwo atari ahari, ariko hari akantu yari kubategurira. Ese ingamba zawe nshyashya ni izihe ugiye kugaragaza ubu ngubu tuvugana nonaha? Ingamba zanjye ngiye kugaragaza ni ukongera bakankurikira, ndetse nkongera nkanikusanya, nkongera nkabakinira mbese hahandi, mbese bankurikiye muri cya kiganiro cya wa mwana, ariko ngiye kongera kugaruka noneho ni nshyashya, ya sura nshyashya. Ese Mitsutsu, ni igiki ugiye gukorera Abanyarwanda kugira ngo ubu nonaha bongere biyumvishemo Mitsutsu wa wundi bari basanzwe bazi? Okay, bankurikiye muri iki kiganiro dukoze. N'ubutaha biriko bizaza. Ese ni akantu gato wakorera abanyarwanda kugira ngo bongere babone Mitsutsu? Yongere ugure Mitsutsu. Nakabakora kuko erega buriya ni ababosi bankuriye cyane, kuko ngomba kubashimisha tu, kuko ni iniga zanjye. Bahe peace. Iniga Bahaye zawe. Peace, ndabasuhuje cyane, kandi na Nsabi n'abadukurikiye no ku Ivuko TV ndamusuhuje, ahantu ari hose n'abadukurikiye ndamusuhuje pe, nimbe ko musuhuje muteye yamba. Abantu benshi cyane bagiye bambaza ati ese Mitsutsu kuki atagikina, ese byagenze gute? Aya masaha rero niyo mpamvu tugira ngo natwe uyu munsi ugire icyo, ukimara kutubwira yuko wari ugiye mu kazi, ariko gira icyo wakorera abanyarwanda kugira ngo abarabona ino videwo bongere kwiyumvisha ko mu mitima yabo Muzehe Mitsutsu yaba yagarutse. Okay. Biroroshye. Byaga kanya byahita bingora, nahita nimvisha ko nahita nkakina, ariko birashoboka ku minsi iri imbere ko nzabaha ibintu biryoshye tu. Agapfundikiye gatera amatsiko. Ni nk'agaki upfundikiriye abanyarwanda? Ni nk'agaki upfundikiriye abanyarwanda? Hari ibiganiro ndi gutegura, iyo biganiro ndi gutegura n'amakomedi, mbese nkabasetsa cyane, barasetsa. Urasetsa, yambwiye mu musuhuze. Mbwira nawe muteye yambi, mbwira Gusa urasetsa. na Diane yabyaye. Ewe, Imana ishimwe. Ariko mu banyarwanda bankurikiye babwiye ngo barasetsa. Allah. Mitsutsu, ngasezera abanyarwanda dutahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.